Guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, nshuti zanjye bakunzi b'ubwiza. Nje kwigisha ukuntu watega utu dutambaro. Aka gatambaro niko k'ingenzi, niko karaga inyuma, ariko mo imbere twashyizemo aka ngaka, sibyo? Hari abantu bumva ko tuno dutambaro ari kumwe kw'Abanyamurenge gusa badutega. No kamanzi se nk'uryamisha umusatsi ho gake, ntago ari nk'Abanyamurenge gusa, sibyo? Abantu muri gutereka umusatsi mugeze turi kumwe cyandi kubasiga. Guys, wasanga reka mbe nkashyize hano, wasanga ndi kubasiga. Ndi kubasiga gute? Mbasigaza? Mwandike muri comment mbabwire ko mugiye kujya mwita ku musatsi wanyu ugakura. Nta soni mbasiga. Aha murabizi ko muri inshuti zanjye, ntacyo nabahisha. Nimba ufite injwiri unyandikire, injwiri unyandikire muri comment mufashe. Ndafata kino gitambaro, mubonye ukuntu nyizinze nyine, ndakizinga, ndangiza nkishyire hano ku mutwe. Mbibutse ko iki gitambaro aricyo kigiye kujyamo imbere. Ntago ndi bukigaragaze inyuma, ndabanza se nk'upfundika. Se nk'upfundika, ngende ntebezamo hano inyuma. Nagize ku buryo hasigayemo umwanya, sorry ko ntabiberetse, hasigayemo umwanya ndi kugenda ntebezamo iki. Hari abantu muba mudafite twa dufiri kandi muba mufite ibindi bitambaro, rero biba byiza iyo ubanjemo nyine igitambaro kagashyira hano hejuru. Nigeze mbere gise nk'igikomera. Oh my God! Noneho tuhite dufata, rega kugira ngo utege ibintu biryohe ni ukuri ni uko bashyizemo ikindi. None se uzatega igitambaro harimo umutwe udafite n'umusatsi basi, sibyo? Urumva icyo gitambaro kizaryoha cyangwa kizaryama ku mutwe? Ariko iyo ushyizemo ikindi gitambaro ni ukuri biragufasha, sibyo? Biragufasha bikaryoha bigasa neza. Nkakubye kwa kundi nk'uko Abanyamurenge, ariko ntago ariko ndi bugire, ndi bukagire, sorry, ndi bukazungurizeho, nta gitambaro kiri busigare inyuma kirereto ya. Reka dupfuke umusatsi wose, sibyo? Yamanze mbereka inyuma, urabona ko hose turapfutse. Kariya ndi gatebereze inyuma. Aha rero ndi bukazirike. Ndagiza nkatebeze. Ibintu biri simple, simple, simple. Mpise nkazana aka kasigaye, ndakazana aha, negura aka nkagobekemo. Akagozi nari nkonyera mama, cyangwa se nimba uri umukobwa, urabona iyi ntego itoroshye, iyi ntego ntiryoshye. Kubera iki? Dukomeza ubuzima n'utu dutambaro twa makeya pe, wadutegamo intego wumva ushaka ikuryoheye, atari ngombwa bya bindi birereta inyuma, sibyo? Aka gatambaro ntabwo gahenda pe. Iyo utwara twinshi mu mujyi bakaranguza 500, sibyo? Ku bacuruzi bacuruza bisanzwe, aka gatambaro ntibarenza 200, n'icy'umunani bakaguha. Ariko reka tuvuge bitewe n'aho uri, ntabwo kano gatambaro karengeje 2000 uri kugira gute, uri kugura bisanzwe. Rero ndagushimiye wowe wakurikiranye Fofo TV Show, Imana iguha umugisha. Nsaba wowe utarakora subscribe, kora subscribe kugira tuzajye tubana mu biganiro by'ubwenge tugira hano kuri Fofo TV Show. Bye.